Wakebwe ingondo Rwanda nkunda, njye maze iminsi nkwitegereza nkumva unteye umunezero, nkubona imisusire ngasusuruka, nuko uteye gutangaje kwanteye guhimbarwa. Rwanda rwiza gihugu nkunda, ndaje nanjye umparire umwanya nterure nkuvuge nyakuramba, nze nkuririmbe mbanze ntambe nkumbuza ndatira abatakuzi. Wanyibarutse bitari kera nkambakamba ntambuka numva uvuga ubyinwa uririmbwa ngo urisimburire udasumbwa, ubwo sinshengerwe ngiyo ngingo. Maze gucuka nsugimbutse nkuzingiza imboni impande impande, maze nsanze uri iribo uri igihugu gihimbaje, undemamo imbamutima ndahimba mu kuririmba ndahimbarwa. Banza rurema ni umuhanga ntiruvumera ni umuhanzi, iyo ataba byombi ntuburu. Yarakuremye akugira ihoho aguha uburanga, arabuguhunda ubwo ibihogoza ku isi yose. Yakugabye intwari ze zirakwanduva igasaba i Rwanda nyoyo uganza ubwo impugu rwa Gihanga, ya mahanga wikubira ari ukubera ubumwe mu bawe. Rwanda we kunda nkwite umurera ntwari nizo ukesha kwibohora, ubu n'amahanga mbona zikeza. Njye ntubutwari bwo ni karande kuva na kera mu Banyarwanda. Ibuka Ruganzu yavunnye u Rwanda, Karinga ubwo icungura rwoga nzira na Nsibura baramukeza ko ari we mwami ubarusha intwari kandi ubarusha kweza Imana ya Rwihangiye inarutaka. Ugira imirambi imisozi myiza myinshi migari ingana igihumbi, ngiyo mpagaze impinga y'umwe mpanze amaso urusobe rw'indi yose itoshye nta butayu, imiyaga myiza irimo inyagaza. Nyurwa n'ibyo nkabura uko ngira ubwo nkatangira nkaririmba ntiko k'umuremyi ataha i Rwanda. Umunsi umwe nigereye Musanze ndora irya minara y'ibirunga byemye bigaragiye urya murambi utuwe bambe n'umurwa mwiza, maze ubwo nsinze umunezero ijambo rintoroka ntabizi ntimbonye ijabiro ry'Imana. Ijisho ndihanga irya muhabura mpeta agahinga ngana Sabyinyo, mpetuye bushokoro Karisimbi irya nsanga yambaye rya kamba irya masimbi kurya ibisumba. Nabonye ishyamba rya Buhanga nkaraba iriba rya Gihanga, mpangara Nkotsi na Bikara buracya nigaba mu birunga. Uretse ishyamba Nkotsi na Bikara ngirya ibirunga ndaribatuye, rituye inyamamare z'inyamaswa izo ngagi zahuruje amahanga. Ziyo uzibonye ushira agahinda ukanyurwa cyane ugannye na Nyungwe, kumva imihigo y'imisambi inyoni nziza zo ziririmba zihunda impimbi ibyondo impundi inkende mu mashami zihamiriza nk'imibijabaga n'ibitera mu rya Mukura ndora Gishwati na Cyamudongo ngo niko iteye. Hita Gishwati ugere mu Kagera, ukagera usanganirwa n'indonyi zikinagira nk'imitavu y'inka impongo imbogo ishimpari imparage ingurusu amagwa imondo urutoni komara ubwira iryo rwabwiga yivuga nka nyir'umukenke mutware mu nzovu z'imirindi ngona iravuruga umuvumbi imvubu ivunja amazi ibiyaga byinshi byiza by'iyo parike. U Rwanda rwarabyirasaze nibyo birugize muziranenge mukerarugendo abizi cyane. Kuva Karago n'ikivu Kigali Burera Ruhondo iby'Umurera Muhazi Buganza Igisaka Cyambwe Gisaka Sakirya na Mugesera, ituye i Bugesera Cyohoha, ituye i Bugesera yo na Rweru n'ibindi mparirwa ngira mu bwirwa byose ni amasaro y'u Rwanda. N'imigezi yarwo irugize rwoga, inzuzi twumva ndende cyane zihiga izindi ku isi yose ni Rukara rivubu Kanyunga ihobera mwoga iba Nyabarongo Mukungwa n'Abasiha Nyabarongo Nyabugogo Akanyaru ikaba Akagera kavanga na Ruvubu iva i Burundi kakwinjirwa n'umuvumba kakagishyanga kitwa Akagera Kagere Giputa kitwa Nili. Nili muzi Nili mwumva nyina Rukara rivubuka i Rwanda, i Rwanda rugari rwa Gasabo. Gasabo Gasabo iriya mpinga nyina w'u Rwanda ni akarere k'umujyi mwiza Kigali nziza umurwa w'u Rwanda. Yo narayibonye mbura uko mpumbya njya kuyihimba mbura aho mpera nyiririmbye mbura uko ncutse ubu ndacuranga urya mucyo yuje. Munyamahanga se munyarwanda utazi neza iby'urwo uvuka kandi wumva ari urw'ukunze. Nje ngo ngukumbuze na gakondo uyu muco mwiza w'Abanyarwanda n'ikinyarwanda ingobyi iwuhetse. Ntawe ishyanga uzaguranwa nawe nasanze ari mudasumbwa kimwe mu bihamya y'asana imwe yo dusangiye Abanyarwanda. Sura inzu ndangamurage zose ariko ubanzirize iyihuye. Nuruhukira mu rukari kwa Rukabe inkubito y'imanzi. Unyurwe utuze wumva umurishyi nyaburo yikiranya n'ishaka, wumve n'uwo murya w'inanga n'amajwi meza y'Abanyarwanda, ushime inganzo ya Kinyarwanda, wumva rya kobe ry'intore n'ikondera ritsikimba. Gira abahungu ubwo bikunde basobanura amabano neza, bagorora ingingo abakobwa mu binimba n'igishakamba, mu kinyemera cyo n'igitanda, nkatwe imishagirira imidiho, urore n'imihamirizo y'intore, ntuzarambirwa ridakeye, rurya rukerereza ndaruzi ngo iyo rukenyeye rurakesha rugakereza abagenzi. Njye impamvu ngira nti nkunda u Rwanda, ibyiza byarwo ni uruhuri, mu rwungikane nyaburanga, ntabwo rwahigwa n'amahanga. Kera rwajowe ubukungu ariko ubu nduzi rukataje kubw'ubushake, kubw'ubushobozi buba ruvuka uko turi twese. Twambaye imbaraga n'imigambi ngo twitereze imbere u Rwanda. Gukora cyane, kunoza umurimo, guhuza impembe, guhamya ingamba, ubumwe bwacu kubukomeraho, umuco wacu butumurikiye. Abana barwo ngiryo ibanga mu kuruteza imbere ubukungu, n'iyo bwibasiwe n'imungu, kurutera ingabo mu bitugu niko kwiyubakira igihugu iyo ugiha icyerekezo gikwiye. Murumva impuruza mvuka Rwanda, murumva impamvu ngize n'impimbi. Turumenye neza tunarukunda, abato batozwe n'umuco warwo, amahoro arambye rugira intago, rugira indaro ubejeje ubundi, dufate iya mbere imbere twese, duha agaciro u Rwanda rwacu. Munyamahanga rwiga rwumva, matsika yamarwe no kurusura, subira iwabo ndushe rutage, ko ibyiza bitagarukira iwabo, iwacu i Rwanda tugira byinshi. Byinshi tugira i Rwanda iwacu, njyewe mbivuze mbarirwa iminsi. Iminota nk'iyi bumba ndumanzi, ariko n'ejo nzasubira. Mpanike ndangurura ijwi cyane, kujya by'imanzi Rwanda nkunda. Njye ndi intore byuzuye u Rwanda bigasagurira amahanga, ndi mutabaza abasizi banteruye urubanza ngo njye mbabanziriza iteka mu gitaramo tuvuga u Rwanda rwiza rugari rwa Gasabo.